Naba nabimutumye. Ibicishe hirya, nawe ntabwo wamwicaza ukamugira inama y'ikintu cyo gukora nk'umwana we? Mwicaza? Reka, ibi byarabaye, byararangiye, turashaka Ibiki? kubafasha. Ariko Reka ibyo bintu tubafashe. byabaye ni ibiki? Ibyabaye ni ibiki? Biri hehe? Ibi ni ingenzi kuba wabimenya niba ukunda ifilime ya My Heart. Nk'ibisanzwe mwari mumenyereye ko buri munsi tubahereza agace ka My Heart, ni ukuvuga ko buri munsi twabaherezaga episode, ariko uyu munsi ntabwo iri busohoke. Rero niyo mpamvu twishimiye kuba twaba twabamenyesha impamvu iyi episode itari busohoke. Ntabwo ari ibintu byatugwiririye, ntabwo ari uko twari tubishaka, ni ibintu byaje nk'impanuka kuba tutabahaye iyi episode. Turagira ngo abantu, nk'uko mwari musanzwe mutegereza, muze gutegereza. Gusa havutse ikibazo buri muntu wese agomba kumenya. Kuri ubu ngubu rero Killaman Daddy cyangwa se Yannick yaje kuba yagira uburwayi bwamuteye kuba ubu ngubu atarimo kuba yabasha gukora filime. Turagira ngo rero abantu mukunda My Heart mu musengere. Ikindi kintu, mutegereze mwihanganye. Hari n'akantu kaje kuba katugora koroganiza abakinnyi. Murabizi neza ko abakinnyi bacu bamaze igihe bakora mu mafilime agiye atandukanye. Abantu bakora My Heart bakora filime zigiye zitandukanye. Niyo mpamvu kuri uyu munsi rero gukora organisation y'abakinnyi ngo dutangire tubahereze My Heart yanyu byatangiye bigoye, bityo filime uyu munsi ntabwo muri buze kubona My Heart. Ikindi kintu, nubwo tubabwira ko tutarayibahereza, My Heart ishobora kuza gusohoka itinze, ku buryo ki mushobora kuyibona mu masaha yo mu kinyamugoroba nka saa 2. Abantu rero tubashimira ukuntu muba mwiteguye. Rero niza gusohoka, reka twizere neza ko muri buze kuba muhari. Gusa nitanasohoka, reka twizere ko ejo tuzayibahereza hakiri kare mu masaha ya saa 5. Twizere ko tuzabasanga mudutegereje. Ikindi kintu rero, nk'uko twagiye tubibabwira, My Heart yacu ngira ngo murabona neza ko ari filime imaze gutera imbere, imaze kugira abantu bagiye batandukanye. Nk'uko twagiye tubahereza, tubabwira yuko tuzajya dufasha abantu bakurikiye My Heart, tukazamura impano zabo. Ngira ngo benshi muri bo musigaye mubona abakinnyi basha bagiye batandukanye. Abo bose ni abantu baba baravuye mu bafana ariko bagiye bakurikira My Heart umunsi ku munsi. Rero niba nawe ukunda My Heart, ukaba uzi uko yatangiye, ukaba uzi aho igeze, wandike muri comment. Ubwo burenganzira turi kubutanga, ubundi nawe ugatangira ukitabira My Heart, ukaba umwe mu bantu bakina My Heart. Rero hakenewe abakinnyi benshi bagiye batandukanye. Niba rero ibyo byose ubyujuje, ukaba uzi aho My Heart yavuye n'aho igeze, ukaba ukunda My Heart cyane, ni ngombwa kugira ngo wandike muri comment nawe tugufashe. Nizere ko rero mutegereje muri benshi. Nsaba abantu basha kuba bakora subscribe ahangaha, bagakanda no ku nzogera, kugira ngo n'ikindi gihe cyose tujye tubasanga mwiteguye, tubahereza amatangazo amwe n'amwe, tubashimira ko mudukurikira cyane. Nanone kandi ku bantu bakunda My Heart, muri iyi minsi turi gutanga ibihembo ku mukinnyi witwaye neza. Abakinnyi bitwaye neza turi kubahereza ibihembo binyuze mu bafana. Ati rero ibyo bintu turi kubikora ute? Ibyo bintu rero ukuntu turi kubikora, nk'umufana ukunda My Heart ashobora kuba yakwandika ati: "Ngewe mu bakinnyi mbona bashimishije muri My Heart, wenda Nyambo ashobora kuba ari we wagira uwa mbere mu bakinnyi bagushimishije." Rero umukinnyi uri butorwe n'abantu benshi turamuha igihembo cyo kuba yarakitinze neza. Ubwo ibyo bihembo, Killaman Daddy cyangwa se Yannick, bitewe n'ukuntu waba ushaka kumwita, yabyise The Best Actor Award. Ibyo ni ibihembo biri gutangwa ku bakinnyi ba My Heart bitwaye neza. Bakakitinga role zabo neza nk'uko abafana babyifuza. Nanone kandi, dukomeje ku bintu wamenya kuri uyu munsi byatumye tutabahereza My Heart, ndakubwiye, uyu munsi wari umunsi mubi kuri Killaman, dore ko n'icyo bita mashini yiwe yaje kwatakwa na virusi, ndetse iza kuba yaba attacked ku buryo buri hejuru, ku buryo ki byasabye kuba yabura data zigiye zitandukanye, document zigiye zitandukanye ziza kuba zabura. Bityo bimwe mu bice byari byarakinwe ku munsi w'ejo byari bizakomerezwaho n'uyu munsi mu bice bya My Heart. Ibyo bice byari biragaruka muri My Heart y'uyu munsi, ariko nabyo byaje gutakara muri document zabuze nyuma y'uko iyi mashini yatatswe, ibaye attacked by virus. Ni ukuvuga ko virusi zagiye kuri iyi mashini zatumye tubura byinshi cyane. Ikindi kintu ugomba kumenya ku bantu mukunda My Heart, twaje hano ngo tuganire neza. Ubundi nituba tubahereje My Heart, tuzamenye ngo tuyihaye abantu bari bayitegereje cyangwa se bari bayikeneye. My Heart, murabizi neza ko tumaze igihe kirekire tutabahereza icyo bita episode ebyiri. Ibyo byose rero ni ibintu muba mugomba kuba mwatera comment, mukavuga ati dukeneye episode ebyiri, tukazibahereza. Ikindi kintu rero abantu mugomba kuba mwamenya ni uko ahangaha turi bugaruke kuri case zabaye muri My Heart, ariko My Heart ikaba yararangiye zidasobanutse neza. Aha ngira ngo mwabonye ukuntu Soroba ibye bimeze nabi. Soroba baramubwira ati: Urampa icyo ndi kugusaba, urabizi ko mabuja we umukodesha inzu amumereye nabi." Aramubwira ati: "Urampa icyo ngusaba cyangwa se unyishure." Mbese Soroba araza kwemera kuryamana n'uyu mugore cyangwa se araza kubyanga? None se Soroba ahangaha afitemo inyungu yihe kuba yaryamana n'uyu mugore? Ese niyo nama wagira Soroba? Gusa nanone na Yves turabizi neza ko afite ikibazo cyo kuvuga ngo ateye inda umukobwa wamusabye kumutera inda, akamuha miliyoni zirenga 13. Ni ukuvuga ngo izi miliyoni zamuhindurira ubuzima, akaba undi wundi. Hanyuma se namara gutera inda, iby'umwana we bizagenda bite? Ese urumva ahangaha uri Yves wakora iki? Wareka izi miliyoni cyangwa se wakwemera ugatera umukobwa inda, akakuhereza izi miliyoni ukazitwarira? Gira icyo uvuga kuri iyi case ya Yves ikomeje kuba yaba ingorabahizi. Nanone kandi turabizi neza ko muri My Heart harimo case idasanzwe. Ubwo ni case ya Scott ndetse na Nzayino. Urukundo rwabo ruri kugenda rugana mu marembera, ruri kugenda rugana ahantu habi cyane, dore ko kuri ubu ngubu Scott yamaze kuba yatera Nzayino inda. Turabizi kuri ubu ngubu rero bagiye kubibwira papa Natasha, nubwo asa n'utabyumvishe neza. Ese ahangaha uri Scott wakora iki? Wakwemera gutwara umukobwa cyangwa se wamwihakana? None se ahangaha uri papa wa Scott wakora iki? Wakwemera ugashyigikira Scott cyangwa se wamureka? Gira inama ugira papa wa Scott. Byinshi cyane rero muragenda muvuga mukeneye abakinnyi basha. Tugiye kubazana nk'uko twabibabwiye, kubera ko buri mufana wese wumva ko afite impano akabaza aho My Heart yaturutse, ni ukuvuga ngo uko yatangiye n'aho igeze, agomba gusiga ubutumwa bwe bugufi, ubundi tukazamurebera maze nawe akaza muri My Heart. Mwakoze cyane rero kubana nanjye. Njye nk'ibisanzwe nitwa The Brown, nkaba ndi umwe mu beditinga.